kubera iki ngiye kuvuga kuri aka kantu. Abenshi rimwe na rimwe tujya tukibaza uburyo ibintu biba ariko ntitumenye uburyo biba. Dore uburyo rero bwa mbere turi buze kureba. Bivuze ngo hahandi ubona ubuzima bwarangiye. Ndaguha urugero, hari igihe urwaza nk'umuntu akajya muri koma mwese mukamusezera, ariko mu gihe kingana n'amasaha 12 kumva wa muntu yongera aragarutse, yongeye yabaye muzima. Niko n'ubuzima bwacu buteye. Muri ubu buzima tubaho cyagiye ibintu birangiye, cyagiye ubona ugiye kuburara, ukajya kumva nk'umuntu araguhamagaye mutari mufitanye gahunda akakubwira ngo uyu munsi twasangira ikawa, uyu munsi twaganira. So ugasanga hahandi wabonaga ko birangiye, hahandi wabonaga ko buraye, ukabona urariye mu buryo utatekerezaga. Ikindi kubijyanye n'akazi, hari igihe uba uri umushomeri ukamara igihe kirekire, none ukagera hahandi wiheba vuga nti byararangiye ubuzima bwanjye n'ubwo kuba ubushomeri, ukajya kubona nk'ahandi wa depoje kera ukabona baraguhamagaye. Niki nshaka kuvugira bino bintu? Reka nifashishe ijambo ryo muri Bibiliya. Yosefu bakuru be baramufashe bamutesha agaciro kubera inzozi ze, bamushyira mu rwobo, bamukuramo, baramugurisha, bibwira ko ubuzima bwe burangiye, bibwira ko inzozi ze zirangiye. Bishatse kuvuga iki? Bo batekerezaga ko birangiye ariko aribwo bitangiye. Ndagira ngo nkubwire aka kantu kumve. Abantu bakwanga ubareke bakwanga, n'abagusuzugura ureke bagusuzugure. Akenshi na kenshi abantu batwanga baba badusunikira muri vision yacu, mu hazaza hacu. Hari kubana n'umuntu